Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye Televiziyo Rwanda muri aka kanya tubaha ikaze muri gahunda za televiziyo yanyu zikomereje mu kiganiro dusangire ijambo duhe ikaze kandi abadukurikiye muri hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo mudukurikiye kuri Radio Rwanda ikaze muri dusangire ijambo yacu ya none aho tugiye kugaruka ku munsi twizihiza nk'abanyarwanda harabura iminsi ibarirwa ku ntoki ngo abanyarwanda twizihize intwari z'igihugu no munsi w'intwari z'u Rwanda wizihizwa buri tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka mbahaye ikaze nitwa Divin Wayo tugiye kugaruka kuri ndi umunyarwanda isano ya ndi umunyarwanda ndetse n'ubutwari no gukunda igihugu kugira ngo tusobanukirwe neza iyo sano iri hagati y'ibyo byose mu gihe nk'iki ngiki twitegura kwizihiza intwari z'u Rwanda mu kiganiro twatumiye umunyamabanga nshingwabikorwa wa Ceno n'urwego rw'igihugu rushinzwe intwari impeta n'imidari gishimwe Nkusi Deo ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na ambasada Joseph Nsengimana uyu akaba ari umunyamuryango wa Unity Club Intwara Rumuri ambasada ikaze mu kiganiro. Urakoze Divin. Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu turi kumwe na Nikuze Donatien akaba ari umukozi ushinzwe guteza imbere ubumwe ndetse n'imibanire myiza mu Banyarwanda Donatien ikaze mu kiganiro murakoze cyane tubaha ikaze namwe mwese mudukurikiye kuri radio na televiziyo Rwanda nari mbigarutseho ko tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka kwizihiza intwari z'u Rwanda no umunsi wo kwizihiza intwari z'igihugu akaba ari umunsi ngaruka mwaka iminsi irabarirwa ku ntoki kugira ngo twizihize izi intwari z'u Rwanda ariko uyu munsi muri iki kiganiro turashaka kurebera hamwe isano ubunyarwanda bufitanye n'ubutwari ndetse no gukunda igihugu ndi umunyarwanda ni gahunda mumaze igihe kinini mwumva ariko munyemerere tubanze tugaruke kuri ndi umunyarwanda ubwayo ndi umunyarwanda niki twongere dufatanye kongera kuyumva Donatien mpereye muri minu bumwe mufite ubumwe bw'abanyarwanda mu nshingano iyo umuntu avuze ndi umunyarwanda abantu baba bakwiye kumva iki akamaro kandi umunyarwanda nakahe noneho mukanya tuze kugahuza n'ubutwari murakoze cyane Dive murakoze mwese abadukurikiye iyo tuvuze ndi umunyarwanda ni imyumvire igomba kuranga abanyarwanda imyumvire ishingiye kukumva ko abanyarwanda twese dufite isano iduhuza iyo sano iduhuza ni y'ubunyarwanda mugenzi wawe wamureba ukamubona ko ari umunyarwanda nawe yakureba akakubona ko uri umunyarwanda twese aho duhuriye twaba dufite iyo sano iduhuza iyo sano twayiha agaciro ikaba igihango twese dusabwa gusigasira twese dusabwa kwimakaza turabizi mu muco nyarwanda iyo tugarutse mu mibereho n'imibanire y'abanyarwanda igihango bwari uburyo bwo kwimakaza imibanire y'abanyarwanda iyo mu miryango ibiri cyangwa itatu yabaga yaragize baranywanye cyaraziraga kikaziririza ko abagize ya miryango hagira uhemukira undi natwe rero muri iki cyerekezo turimo ndi umunyarwanda aho ubona mugenzi wawe n'umuvandimwe musangiye isano y'ubunyarwanda ni ngombwa ko icyo gihango kizira gutatirwa kizira ku gutetu uko ariko kose ibyo biravuga iki biravuga ko kugira ngo koko tubashe gusigasira icyo gihango cyacu tugomba kugira imyumvire imwe imyumvire imwe ku bunyarwanda kugira ngo ubwo bunyarwanda twifuza tubugireho imyumvire imwe biradusaba kwisobanukirwa no gusobanukirwa amateka yacu
tukamenya ese nk'abanyarwanda duhuje isano duhuje inkomoko duhuje icyerekezo ubundi amateka yacu nayashye n'umunyarwanda ikadufasha kuyasobanukirwa muri kwa kuyasobanukirwa si ukuyasobanukirwa gusa tuba twifuza ko tuyasobanukirwa kugira ngo turebe ese mu rugendo rwacu rw'imibereho n'imibanire y'abanyarwanda ese ne twaba twarigeze gutsikira kugira ngo hariya twatsikiye dukure mu isomo rituma koko cyagihango tuvuga turushaho kucyubaka mu buryo buhamye ariko nanone tunasuzume muri urwo rugendo twanyuzemo ese ibyiza twabonyemo twakomeza kubakiraho nibihe bityo uko gusobanukirwa uko kumva imibereho n'imibande yacu kimwe bikadufasha koko gukomeza kwimakaza cyagihango tuvuga cy'ubunyarwanda ibyo rero kugira ngo tubigereho tugana ku no kuri umunsi w'intwari twifuza kwizihiza ijuni tariki ya mbere kugira ngo ubunyarwanda twifuza tubugereho hari indangagaciro zigomba kuturanga hari indangagaciro buri munyarwanda wese agomba kugira agomba gusigasira agomba guharanira kugeraho kugira ngo cyagihango cy'ubunyarwanda kirushe gukomeza kwimakazwa ni nyinshi indangagaciro ni nyinshi twese umunyarwanda wese agomba kumva ko igihugu tugifiteho ijambo tugifiteho umukoro wo kucyubaka kugiteza imbere kugira ngo uko kimeze uyu munsi duharanire kuzakisigira abazadukomokaho ari cyiza kurushaho tukagira ubutwari bwo guharanira kugiteza imbere ubutwari bwo guharanira kukirwanira igihe cyose mu ndirimbo yubahiriza igihugu Rwanda nziza birimo igitero niba mbyibuka nari cya gatatu abakurambere b'intwari bitanze batiziga mubwo nawe urakoze cyane rwose icyuvuga nibyo nibyo n'ukuvuga ngo uwo muco w'ubutwari waranze abakurambere bacu ugomba kurandaranda tukumva ko tufite mu nshingano kugira ngo koko dukomeze twubake igihugu cyiza twifuza ariko tucyubake ari cy'abanyarwanda twese kandi buri wese yumve ko afite umukoro wo kugira icyakora kugira ngo dutere imbere neza dutere imbere twese turi kumwe cyagango cyo cy'umunyarwanda dukomeze kugisigasira urakoze cyane arakoze cyane Donatien umuntu yumvise ibyo Donatien avuga umuntu ashobora kwibaza mwebwe nk'abafite mu nshingano intwari z'igihugu uko muhuza ubunyarwanda n'ubutwari n'intwari twizihiza buri tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka urakoze cyane Divin ngira ngo iyo urebye umuntu umuryango w'abantu igihugu usanga mu by'ukuri abantu bose bafite icyo bapfana bafite icyo bahuriyeho kandi umuryango uravuka ugakura kandi uhora ukura ba nyiri umuryango bahora bifuza ko umuryango wabo watera imbere wagira imibereho myiza wagira ubukungu ubutwari rero nimwe mu ndangagaciro zikomeza umuryango w'abantu zikawubaka zikawuteza imbere zikanawurinda kuko buryo umuryango w'abantu uhurugira inshuti nyinshi cyane icyo cyifuzo ariko rimwe na rimwe hari n'abatabe inshuti z'umuryango cyangwa batifuza ko umuryango watera imbere kugira ngo rero umuryango ukomeze kubaho ukomeze gukura ukomeze gutera imbere ugomba kugira intwari ugomba kugira abantu bawurinda ariko ubundi intwari muzisobanura mute tuvuga ko intwari ari umuntu ukurikirana icyo yiyemeje kugeza igihe cya kintu yiyemeje kivamo igikorwa cy'ingirakamaro ku muryango kikaba igikorwa akora mu bwitange buhebuje kikaba igikorwa akora adategereje inyungu adategereje ibihembo ariko kikagira akamaro mu muryango abantu benshi cyane cyane ubwo turavuga igihugu n'umuryango mugari aho rero dusanga bihurira na ndi umunyarwanda nuko wa muryango mugari umuntu abarizwamo burya ni igihugu guteza imbere igihugu kurinda igihugu kugira za ndangagaciro zubaka igihugu nibyo bimugira intwari kandi iyo ubaye umuntu kuri iyi si uravuga uti ndi umuntu ese uri umuntu uruwahe bakavuga ati ndi umunyafurika wabibwira abera bakavuga ati turabiruzi ibyo ngibyo si ibyo ugomba kutubwira bati ko tuzi utumye ntekereza umuntu wabivuze ajya gutanga ikiganiro mu bantu babera abantu bahuje umurimo arangije ikiganiro umwe avamo aramaze ati ese wowe kwaduhaye ikiganiro uruwahe
ati ndo muri Afrika atoya ati giye sindi nkabari ya bose nzamateka nzi nibihugu iwanyu mu byukuri ni hehe ati wacu ni muri East Africa ati yo ya East Africa niyo ndayizi ati East Africa ndayizi ntabwo ndi nkabari ya benshi wabwiye iwanyu ni hehe ati wacu ni Rwanda ati bimbwira kuva karese abo bantu rero bari abantu benshi bari n'abasirikare ariko we ntiyari umusirikare yabaganira ku bintu by'imibereho n'imibanire ku bibazo abantu bahura nabyo mu buzima babamo ku bibazo bari barahuye nabyo mu mirimo bakoraga ari umuntu ukora muri icyo kigo ariko ari umunyarwanda akambwira ati yumbwira kuri umunyarwanda ati ubundi abanyarwanda bazi iyo nize amateka ati buriya abanyarwanda bamo ni intwari zikomeye cyane ati buriya abanyarwanda bagiraga abasirikare kuva kera ati narabisomye mu mateka ati bimbwira rero nari guhita numva n'icyo kiganiro waduhaye impamvu zacyo wumva rero ko icyo kintu cy'ubutwari ari ikintu gihesha abantu ishema ndetse mu Rwanda ho ni ikintu gikomeye kuko ubutwari bwubatse icyo gihugu nibwo bwacyagwe nibwo bwagiteje nibwo bwakirinze nibwo bwagikuye mu bizazane bitandukanye mu mateka twanyuzemo ari aya kera cyane ari na yavuba nabwo bwatumye n'abakoroni bajya kuza basanze u Rwanda ari igihugu cyitwa u Rwanda igihugu gifite ubuyobozi gifite umuco gifite imyemerere abantu bagituye bafite ibyo bahuriye buri igihugu ni abantu mbere na mbere ni nahantu ni nibintu ariko ni n'ubuyobozi ni abantu rero biyumvagamo ko igihugu ari icyabo ari bene igihugu ari banyiracyo ariko nabo ari abacyo abanyarwanda ni bene u Rwanda ni banyiru Rwanda ariko nabo n'abo u Rwanda n'abana b'u Rwanda ku buryo rero bakigira ku mutima bakacyitangira bakacyubaka bakagiteza imbere bakakirinda navuze ko mu bizazane byagiye baho mu mateka twagiye dukizwa buri gihe n'abana b'u Rwanda bitangaga bagahangana n'ibyo bizazane bakabirwanya bakabitsinda ubwo ngubwo twaza gutanga n'ingero na mateka twese turayazi abenshi turayazi ugasanga koko wa muco w'ubutwari yandangaciro y'ubutwari muzandangaciro nyinshi nk'uko yazivugaga iyo nayo ni ndangaciro ikomeye cyane yubatse igihugu iragikomeza n'uyu munsi ari iki gikomeje cyane mu ndangaciro usanga zifite ukuntu zihura zikuzuzanya ariko iya mbere muzo abantu bemeranije ni ugukunda igihugu igihugu kugira ngo ukunde igihugu na kirengere ugomba kuba intwari n'icyifuzo nuko n'abanyarwanda bose baba intwari yego ntitsabaha impeta tuvuga ngo bose ni intwari z'igihugu ariko bazaba barakoze ibikorwa by'ubutwari bazaba ari intwari bazaba bafite imyitwarire koko ikwiye umunyarwanda niho imyitwarire cyangwa indangagaciro ni biki biranga intwari ubundi buri wese akwiriye kumva hari indangagaciro remezo enye buri munyarwanda akwiye kumenya n'izindi zishamikiyeho ntatinze cyane iya mbere ni ugukunda igihugu igihugu ni ukuvuga abantu abaturarwanda ni ukuvuga ubuyobozi bwabo ni ukuvuga ahantu igihugu imipaka muri amategeko y'iki gihe niko bimeze ni no kuvuga ngo ni ibintu n'ubukungu bwa cya gihugu na kera cyane mu muco w'abanyarwanda bavugaga kurengera ubusugire bw'igihugu bakavuga ubusugire bw'abagabo ubusugire bw'abagore ni ukuvuga abaturarwanda ubusugire bw'inka nibwo bwari ubukungu bukomeye icyo gihe n'ubusugire bw'ingoma ubuyobozi bwabo n'uyu munsi rero wareba ugasanga ntaho bitandukanye igihugu rero nicyo cya mbere cya kabiri ni ubumwe kunga ubumwe abanyarwanda bakumva ko ari abanyarwanda kubava inda imwe kubafatanyije byose basangiye gupfa no gukira bakarwanira gukomeza cya gihugu cyabo no kugiteza imbere intwari ntivangurwa intwari ntivangurwa ntaba intwari uvangura icya gatatu ni umurimo kuko umurimo uteza imbere abantu umuryango gukora umurimo unoze aho werekeje amaboko washyira ubwenge bwawe ukashyira n'umutima wawe bikavamo umusaruro ufitiye benshi akamaro icya kane ni ubupfura kurangwa n'ubupfura imyifatire myiza imyitwarire myiza imibanire myiza ishimwa na benshi bishobotse ishimwa na bose muri ibyo byose rero hakazamo ubutwari kugira ngo bya bintu byose mubisigasire mubigereho mubigeze naho bigomba kugera mubiteze imbere kandi naho bigarukira naho iterambere ni irihagara rirakomeza rirumvikana rakoze cyane ambasada Nsengimana turasobanura ubutwari nk'urwego rufite mu nshingano umwe baradusobanurira ndi umunyarwanda ariko dufashe kubihuza byombi ndi umunyarwanda n'ubutwari turabihuza dute urakoze divin bimaze gusobanurwa neza na bagenzi banjye
Donatien Nadeo ukuntu ukuntu ubunyarwanda ubunyarwanda numva aribwo bwibanze ariko noneho iyo ucengeye ugerageza kureba ukuntu ubwo bunyarwanda bwaremye iki gihugu bukacyagura aho rero niho cyane cyane uganda ku butware kuko kugira ngo u Rwanda bwarwo bubake rwishyanga hari abantu hari abanyarwanda babikoze bahuza abanyarwanda baravuga ngo aha ni Rwanda hatuye abanyarwanda kandi tuzafatanya kugira ngo turinde urwo Rwanda tunarwagure numva rero icyambere ni yo sano y'abanyarwanda ibahuza nk'abantu bubatse igihugu bari hamwe mu gihugu icyo gihugu cyitwa Rwanda bakitwa noneho abanyarwanda iyo sano rero irakomeye kuko niyo ugiye mu mateka nyuma ya gihanga ngo mijana haza akanyarwanda kanyarwanda mu mateka y'u Rwanda niwe wavuze ngo abanyarwanda bose ni bamwe ibyiciro baba mu byose bose ni abanyarwanda n'abana b'u Rwanda n'abana banjye bakomoka kuri kanyarwanda ibyo rero iyo ugiye mu mateka ni kure cyane ni mu kinyejana cya 11 bituruka kuri icyo kintu rero cy'isano imwe nanone biragaragara hari aho byageze bigatakara ariko igihe byatakaye bidatakajwe n'abanyarwanda ahubwo bitakajwe n'abanyamahanga baje bakavuga yuko abo bantu si bamwe ndetse ntibanakomoka hamwe ntibashobora no kuvuga rumwe aho niho ya sano yabuze noneho u Rwanda rugacikamo amacakubiri bikagera ku ishyano rya genocide yakorewe abatutsi ubwo rero ni ukumva uburemere bw'isano y'abantu bari hamwe bakumva yuko bafite igihugu kimwe kandi bose bagifiteho umugabane n'umugabane wabo basangiye bakumva yuko bagomba kugiteza imbere niko kucyagura ariko kucyubaka kukirinda no kucyagura noneho iyo sano ibaha imbaraga zihagije gukorera hamwe mu mwanya yabivuzeho ariko iyo sano si yo yonyine tugomba kureba mu bunyarwanda navuze yuko ubunyarwanda kuva mu mateka ya kure bakoreraga hamwe cyane cyane muri wa murimo wo kwagura u Rwanda bahagurukiraga hamwe ubunyarwanda nibwo bwabaye ishingiro ni ishingiro yo kwagura u Rwanda noneho ubwo rero birenga isano gusa bikaba umurage abanyarwanda buri wese uhereye mu muryango hari n'igisigo kiza ukwibyara gutera ababyeyi neza cyerekana neza yuko ni umurage buri mubyeyi buri murezi agomba guha ababyaye abarera yuko umurage ukomeye w'ubunyarwanda na za ndangagaciro Deo yatubwiraga mu mwanya numva rero ibyo bintu uko ari bibiri isano umuzi na n'umurage buri wese agomba kumva yuko ari inshingano ze zo kuhererekanya nibyo ahanini biranga uruhurirane hagati y'ubunyarwanda n'ubutware ubutware bukaba rero ubwo nabwo ari umurage ubutware n'umurage kuko hari ikintu
numva cyumwihariko mu myumvire mu ntekerezo muri filosofi y'abanyarwanda nuko ni ngombwa ko wumva ko iterambere ridafite iherezo iterambere ntirifite iherezo ndetse n'imyumvire y'abanyarwanda n'u Rwanda nta herezo rufite ni ukuvuga rero yuko buri ubunyarwanda ufite n'u Rwanda ufite mu mutwe ruragutse cyane ni ukuvuga yuko buri generation buri uko uruhererekane rw'abantu rukurikirana ni ukuvuga yuko buri wese afite inshingano yo guteza imbere u Rwanda niho rero biva yuko guteza imbere ushobora kubyumva mu buryo bwinshi ariko hari uburyo Deo yavuze kurukorera buri wese akumva yuko niyo yikorera ariko uwikorera ku giti cye tuvuge ba rwiyemezamirimo ku giti cyawe iteka agomba kumva yuko niba bikora n'umutima w'ubunyarwanda bimuteza imbere ariko biteza imbere n'abanyarwanda n'u Rwanda ni ikintu gikomeye ariko Donatien nkurikije ibyo wasobanuye mbere ibyo ESD yasobanuye ambasada barimo kujya mu mateka cyane ndagira ngo twigire hino n'abakiri bato rwose ari nabo benshi mu banyarwanda ubu ngubu tuve kwa Gihanga Ngomijana tuve kwa Kanyarwanda tuze ubu ngubu mwe mufite n'inshingano mboneragihugu mu nshingano za ministeri ubu dukwiriye gusobanura ubutwari gute cyangwa umuntu mutoya akwiye kumva ubutwari gute ko igihugu ntago abantu bakicyagura uko byagenze icyo gihe cyose nguko bagiye bagura u Rwanda ubu wenda hari icyo ambasada Nsengimana yarakomojeho cyaba rwiyemezamirimo ko umuntu agomba kurangwa n'indangagaciro zituma koko ateza igihugu imbere ariko ubu umuntu yumva ubutwari gute bijyanye n'ibibazo bihari bijyanye n'imibereho n'imiterere y'isi muri iki gihe n'u Rwanda rwacu muri iki gihe urakoze cyane nibyo bagenzi banjye bagarutse mu mateka cyane yerekana umuzi yerekana inkomoko y'ubutwari yerekana inkomoko y'ubunyarwanda ariko noneho tuje muri iki gihe nibyo bivuze neza turi mu Rwanda rwacu rumeze neza dufite umutekano turatuje abantu bashobora kuba se noneho kugira ngo ngiye intwari ko nagiye kujya ku rugamba ntaza kubigira hondi kuba intwari ntabwo bisaba kujya ku rugamba gusa kuba intwari d'abord bitangirira mu mitekerereze n'imyumvire y'umuntu iki gihe turimo dufite icyerekezo twifuza kugeraho nk'abanyarwanda dufite icyerekezo twifuza kugeraho nk'igihugu kumva ko icyo cyerekezo ufite inshingano zo kigiramo uruhari ibyo ni bimwe mu bishobora gutuma winjira mu bikorwa by'ubutwari reka dufate urugero dushingiye kiganiro turimo turifuza ko abanyarwanda twese ubumwe bwacu bukomeza kuza ku isonga kuko ni indangagaciro yacu yaturanze kuva kera nubwo yabigarutseho ko hari igihe yigeze kuba ko ivogerwa ariko muri iki gihe n'igihe kizaza buri wese agomba kumva ko ubumwe ari inshingano ze ibyo rero bikaduhereza uyu mukoro nko muri iki gihe hari ibibazo bigenda bigaragara nubwo tuvuga ko tugeze ku gipimo cyiza ubushakashatsi bwakozwe ubushize muri 2020 bwagaragaje ko turi kuri 94 n'ibice 70 ku ijana urumva ko ni igipimo cyiza ariko ntabwo turagira aho twifuza ko turifuza kugera ku ijana ku ijana ako gatanu cyo bitatu gasigaye buri wese kumva ko afite uruhare
mu gukuraho inzitizi zituma tutagera kuri 100% ni bimwe mu bikorwa byatuma koko winjira mu migirire iranga intwari iyo turebye muri iki gihe uko ubushakashatsi bugenda bubigaragaza ndetse nibigenda biva mu busesenguzi butandukanye mu biganiro bitandukanye turacyabona ko hirya no hino tugifite ibisigisigi byivangura n'amacakubiri kandi muri rwa Rwanda twifuza muri cyagihango twifuza kwimakaza cy'ubunyarwanda ntabwo twifuza ivangura iryo ari ryo ryose byagaragara mu Rwanda dishingiye ku cyari cyo cyose kumva ko rero ahuri uba urubyiruko uba mukuru uba mu nshingano uba ku ishuri uba muri cooperative runaka kumva ko ufite uruhare mu kurwanya ibyo bisigisigi icyo ni igikorwa buri wese yumva ko azabwa kugira mu ruhare mu kiciro cye naho yaba ari hose dufashe urundi rugero dufate nk'urugero rwo kwiteza imbere kuba intwari ugomba guteza imbere igihugu nibyo ariko nawe ukiteza imbere dusabwe rero gutekereza mu buryo bwagutse kugira ngo turebe muri iki gihugu gifite umuvuduko wihuse wo kwiteza imbere igihugu cyari mu cyiciro cy'ibihugu bikennye cyane ariko ubu turimo turatera imbere nge uruhare rwanye n'urushye gukora guharanira guhanga umurimo uwo murimo ukawuhanga utirebaho gusa wenyine kuko intwari ntabwo yirebaho gusa igomba kwaguka ikarebera igihugu muri rusange ikarebera umuryango muri rusange inyungu zayo zikaza nyuma y'inyungu rusange muri uko guhanga umurimo ukahwanga ufite muri wowe ibitekerezo byo kuvuga ngo ese ntifuza gutanguye musanzu mu kubaka igihugu cyacu aho uzaho n'ibyo bikorwa by'ubutware kandi muri giye turimo turifuza ko duhanga imirimo turifuza ko turwanya ivangura n'ibyariyo ryose turifuza ko dutera intambwe ikomeye mu gufasha umunyarwanda kwiyubaka no kumva koko uruhara afite mu kubaka igihugu cye bigiye kunganisha kindi cye urundi rugero rwa gatatu twagarukaho muri iki gihe rwadufasha koko kumva mu buryo bwagutse ese umuntu yakora iki kugira ngo koko agire uruhare mu bikorwa by'ubutwari amateka yagiye agira ibikomere bitandukanye mu muryango nyarwanda ushakashatsi bugenda bwigaragaza n'abana bavutse nyuma ya jenoside kwayo mateka akomeza kugenda abagiraho ingaruka ariko muri iki gihe tugezemo n'imbere turifuza kubaka umuryango udakomeretse kugira ngo tugire umuryango udakomeretse bisaba ko buri wese yumva ko ari ukuboko kwa mugenzi we mugenzi wawe nibatsikiye ukumva ko ufite inshingano zo kumurandata uko kumurandata uko gukorera hamwe uko gushyira hamwe uko kumubona ukamubona mu buvandimwe bidashingiye ku myaka bidashingiye kukomoka bidashingiye ku byukora gusa kumubona ukamubonamo mugenzi wawe ugomba kugira ibyiza mugomba gusangira ibyiza ni bimwe nabyo mu bidufasha kumva koko ko bwa bumwe bwacu kwa gushyira hamwe kwa guharanira gutahiriza gusenyera umugozi umwe bizadufasha gukomeza rwa rugendo rwiza rwo kwiteza imbere rwo guteza imbere igihugu rwo guteza imbere umuryango wawe ariko nanone tuzirikana ko ibyo dukora byose ya sano yacu duhuza igomba iteka kuza iri ku ruhembe rwa byose akantu gato nakongeraho ku byo yaravuze Donatien nibutse ibintu twize mu mateka ngira ngo ni mu iyobokamana abantu bashaka kubaka inzu ngo igera ku ijuru bashaka kubaka inzu igera ku ijuru kugira ngo batabigeraho babaciyemo ibice bavugaga ururimi rumwe bucya bavuga indimi zituma tumvikana yanzu irabananira
no mu mateka yacu rero kubera ko twashaka kubaka inzu y'igihugu kigera ku ijuru juru urumva nta bavugaho rigarukira sikuzuba sikukwezi si urebye ubumenyi buriho kuri isi ntabwo bazagera aho ijuru riri n'abanyarwanda rero bashaka kubaka inzu ndende igihugu kigera ku ijuru giteye imbere hanyuma haza abantu babacamwe ibice batangira kuvuga indimi zituma tumvikana kugira ngo rero bazagaruke hamwe bubake ya nzu bayigezaho bifuza kandi izakomeza yubakwa nk'uko ambasade yabivuze na generation zizakurikira tugomba gusubira hamwe tukunga ubumwe tukareba icyerekezo tuganamwe twese dufatanije tugira imana rero nk'abanyarwanda ko twigeze kugira ubwo bumwe dufite umuzi rero ni ukuvuga ngo kubikosora no kugaruka mu nzira nzima byatworohera baravuga ngo nta muryango utagira intwari n'umuryango udafite intwari urazirema mu Rwanda tugira imana ko twagize intwari buri gihe ni ukuvuga ngo twakubakira ku ngero izo ntwari zabayeho zaduhaye tukagera kure cyane ariko kuva ko bidusaba bwa bumwe wa murimo unoze na ya myitwarire irimo discipline irimo ubupfura kugira ngo dukomeze twubake ya nzu igihugu igere kure iyo tuvuze rero kubaka nibyo nabazaga umujene n'utwumva kano kanya muri mutoya ngira ngo na ambassador Nsengimana muri bwunganirane kibazo gisigara ari ukuvuga ngo ubu muri iki gihe turimo nabi intwari ntena voilà aho rero none ganaga ubutwari burebera ku rugamba gusa uko amateka yagiye atera imbere ibihe bibindi ubutwari baburebera mu gikorwa cyose kingirakamaro giteza imbere umuryango uyu munsi turavuga ngo turi ku rugamba ni urugamba rw'ubukungu ni urugamba rw'imibereho myiza uzadukorera igikorwa cyiza mu rwego rw'ikoranabuhanga mu rwego rw'ubuzima akatuzanira umuti uvura indwara yananiranye mu Rwanda ku isi akatuzanira ikintu kizamura abanyarwanda kibateza imbere umuntu azaba ari intwari uyu munsi turavuga ikoranabuhanga uwatuzanira ikoranabuhanga ryorohereza abanyarwanda mu mirimo yabo ya buri munsi mu mibereho yabo ya buri munsi imibereho ikazamuka ubukungu bukazamuka uwo muntu yaba ari intwari ni ukuvuga ngo rero ubutwari mu gihe cya kera mu mateka bari bireberaga ku rugamba n'ubu ntibiravaho ariko cyane cyane turebera ubutwari mu bikorwa byose by'ingirakamaro bifitiye akamaro umuryango mugari bifitiye akamaro igihugu bifitiye akamaro isi umujene uyu munsi rero nareba umurimo umuteza imbere we n'umuryango igihugu kigizwe n'imiryango myinshi ariko atekereza wa muryango mugari basaza Nsengimana mu by'ukuri barabivuze ariko ubutwari twakunze kubwumva ku rugamba rw'ingabo yego ariko iyo utekereje icyerekezo cyangwa icyerekezo kibanze uru Rwanda rwafashe tugomba kureba kure urwo rugamba ntabwa ari urwa rurasanirwaho n'intwaro zisanzwe ahubwo byaragutse nabyo kubera ko isi igenda ihinduka habaye igihe cyo kurema ibyo bihugu no kubyagura no kuvuga ku rugamba rw'umuheto ariko igitekerezo kibanze cy'urwo rugamba ni ryaterambere ritagira iherezo ni no kureba yuko u Rwanda ushobora kururebera uko rungana fizikuma mu buso bwarwo ariko u Rwanda ni rugari mu bitekerezo u Rwanda ni rugari cyane nta niherezo rero niho abanyarwanda bavuze kuva kera nta herezo urwo Rwanda ugomba kuruha kuko niba utekereza bigari uzatekereza ibigirira neza abanyarwanda ariko ntabwo kubera ko ibihugu nabyo ni magirirane ubwo bugari buzagera no kukiremwa muntu muri rusange numva rero mu ntekerezo y'u Rwanda mu ntekerezo y'uko u Rwanda rutagira umupaka ni ukuvuga ni kwa kureba kure ukarebera
ukarebera imbaga yagutse icyo gihe uva urarebera nanone ugomba kuba guhera kugira guhera aho uhera ni iwanyu ariko none ukagura numva rero tubishyize wenda muri ya myumvire ya mbere ariko iyo myumvire ihoraho ubutwari bwagaragaraga cyane mu gihe cy'amagi mu bihe bikomeye kuko mu bihe bikomeye niho ubona yuko umuntu ashobora kwitanga akarenza urugero rusanzwe kugira ngo akize ibintu byononekara abantu bononekara ibyo rero cyane cyane ubisanga mu gihe cy'amage mu gihe cy'ibyago ugasanga umuntu ntiyitekereje mbere yo kwitekereza ubwe yuko wenda bishobora no gutuma apfa abura ubuzima ariko we akiyemeza ntiyitekerezeho ahubwo agatekereza bigari agatekereza igihugu agatekereza umuryango ubutwari mu banyarwanda agaciro kacu umva ariyo nsanganya amatsiko y'uyu mwaka y'umunsi w'intwari z'u Rwanda ariko nashakaga wenda kubikomezaho nza muri iki gihe yego muri iki gihe duhereye bugufi mu gihe cy'ibyago u Rwanda ishyano ibyago bya genocide byagufashe rwose mufasha abajene nicyo cyane hari abantu bwose bagaragaje ubutwari budasanzwe bagatabara bazi neza yuko ubwabo bashobora kwicwa ariko bagahisha abantu ubu urabizi hari abahawe rwose hari abagororewe impeta yuko bagize batanze urugero rudasanzwe abarinzi b'igihango bagiye muri ibyo bihe bikomeye bo bakemera bati nibashaka banyice ariko ngomba gukiza uyu n'uyu ndetse hari tugarutse ku bato hari abana bavugwa bagiye bagira ubutwari bagahisha abandi bana hari umwana uvugwa mu mateka muri icyo gihe cya genocide yakorewe abatutsi watoraguye uruhinja asanze uruhinja rwonka nyina atakiriho umwana aramufata ndetse aranamuhungana ariko ageze aho aranamurera umwana arakura amushyira mu mashuri umwana ariga numva rero ubutwari ni ubwo bwo kuvuga ngo hariya hari umuntu hari umunyarwanda ni yasano hari umunyarwanda urimo ugeze habi njyewe ndiho ngomba kumutabara numva mu buzima bwa buri munsi iyo ugiye ureba n'abana baryashuri rya Nyange ni abo bana banze kwitandukanya kubera ko bari bazi neza ko nibitandukanya hari bagenzi babo bari bupfe bari kuko ni ya genocide yakomezaga cyane cyane ingengabitekerezo bari bazi neza ibyo ari byo ariko bagize ubutwari bwo kwanga kwitandukanya hari ababiguyemo ariko icya mbere ni ubwo butwari bwo kuvuga ngo ya ibi birakurura ikibi njyewe ndacyanze ndanakirwanya ni imyaka 30 ubwo utumye twongera kusubiza amaso inyuma turavuga ngo ni ku nshuro ya 30 twibuka ayo mateka ya genocide yakorewe abatutsi ariko ni n'imyaka 30 abanyarwanda bishimira ibyo bamaze kugeraho mu rugendo rwo kwibohora ariko mwebwe muti no muri uyu mwaka wihariye intero no kuvuga tuti ubutwari mu banyarwanda agaciro kacu kubera iki ngira ngo twabivuze tugitangira yuko twese twagiye tubivuga u Rwanda rwubatswe n'ubutwari rurindwa n'ubutwari rutezwe imbere n'ubutwari
agaciro kacu nk'abanyarwanda twagahawe n'ubutwari n'uyu munsi ubutwari bw'abanyarwanda nibwo buduha agaciro nibwo buduha icyubahiro nibwo butuma abantu bava hirya no hino bakaza kureba cya gihugu cyari cyageze reka mvuge ngo ikuzimu kikaba noneho cyarazamutse kikajya ku rwego rumwe n'ibindi bihugu ndetse kigakomeza kuzamuka kigaca no ku bihugu bitigeze bigira amarorerwa nk'ibyo nk'ayo u Rwanda rwanyuzemo ibyo byasabye rero nanone ubwitange bw'abanyarwanda ambasada yarabivuze iyo urebye genocide yakorewe abatutsi n'ingaruka y'abandi batandukanyije abanyarwanda amateka yarayakure ariko ni ikintu cyabaye vuba imyaka 30 si myinshi cyane nubwo ufite imyaka 30 bari mukuru ariko acyari mu rubyiruko bivuga ngo babandi bahagurutse barukira urubyiruko bakiyemeza kuyirwanya bakayihagarika bakuba ku musingi ubutwubakiyeho tuzamukiraho ubwo babaye intwari ariko nabakomeza gukora imirimo ikomeza kubaka igihugu iduhesha agaciro iduhesha izina mu ruhando rw'amahanga abo nabo ni intwari ni intwari za buri munsi twese tugomba kuba intwari ya buri munsi ariko tugarutse kuri babandi barwanije ikibi bakagarura u Rwanda ku murongo mu bihe byose byabaye mu mateka twituma mu ntwari tugiramo umusirikare utazwi izina nuvuga ngo abasirikare bose kuva u Rwanda rwa Rwanda bitangiye u Rwanda bararurinda baruteza imbere barukura mu kaga mu bihe bitandukanye tukagira umusirikare utazwi izina naba tuvuga ngo barwanije genocide ngo inkotanyi zabohoye igihugu buriye nabo ni intwari ariko umusirikare utazwi izina abahagarariye bose uyu munsi bakora imirimo iteza imbere igihugu yubaka umuryango mugari ituma tugenda mu mihanda myiza twivuza tukivuza kuri mituweli de sante ahantu ugiye bakakwakira neza kuko bagomba gutanga serivisi nziza utayitanze tukamugaya tukamenya ko atanadukoreye neza ibyo byose abagiye babyubaka n'ababikomeza ni intwari ni indangagaciro y'ubutwari kandi bwa butwari yigeze kubivuga ambasada n'uburere umuntu wese ashobora kuvamo intwari kuba intwari kuko bwa burere iyo abwumvise akabugira ubwe ya myitwarire ya mikorere ya mibanire ubwo ashobora kuba intwari icyifuzo rero mu miryango yose mu bihugu byose ni uko abantu bagira iyo myitwarire mizima bateza imbere igihugu cyabo mu Rwanda tugira n'Imana kandi usaka kuko ari n'uburere maze iminsi ntaho ubukwe wajya mu buku kumva barifuriza urugo rushya kugira inshuti kugendwa kugira neza umuhisi n'umugenzi kugira amata kuruhi kugira ubukungu kugira iterambere kubana neza rwa rugo mu buryo bugari ni cya gihugu igihugu kigomba kugira inshuti kigomba kugira ubukungu kigomba kugira neza kigatera imbere kigateza imbere n'abantu igihugu cyubakiye ku muryango wa muryango muto ya miryango yose yiteranije nicyo gihugu bivuga ngo rero mu Rwanda tugira imana ko ari umuco ahubwo umuco tugomba kuwukomeraho bya bindi byose bishaka kubusenya tukarwana nabyo tukubaka yandi umunyarwanda ndi umunyarwanda izanaguka yabivuze neza u Rwanda rugomba kwaguka umunyarwanda kugomba kugira imico myiza agomba kugira neza agomba kugira n'abandi agomba kuba n'urugero rwiza agomba kuba umunyakuri akuba kugira ubumuntu agomba guhora atekereza kujya imbere kandi ntagende wenyine akajyana n'abandi ahereye kuba ari kumwe ngo nijya kurisha ihera he ku rugo ihera ku rugo Donatien ubu mwahoze mukomoza ku bibazo bikigaragara bishobora kubangamira iterambere ry'u Rwanda n'imibanire myiza y'abanyarwanda ari imyumvire ihari yuko iyo ugiye muri ibyo bintu navuga ngo abajene batekereza ko bibarenze kwako hajemo ngo amateka y'igihugu muri bya bikomere wavuze mu byukuri umuntu ukiri mutoya hari umusanzu ashobora kugira mu gukemura ibi byose tuvuga urakoze cyane ubivuze ikibazo cyiza uti ese umuntu ukiri muto hari umusanzu yagira
mu gukemura ibyozo bihari urubyiruko rufite uruhare rukomeye rwo hejuru mu gukemura ibibazo dufite muri isi turimo y'iterambere ryihuse iterambere rivanze mu ikoranabuhanga hari uburyo ikoranabuhanga ridufasha kwihuta mu gukemura ibibazo bitandukanye reka re tugaruke ku mwihariko wacu w'u Rwanda dushingiye ku mateka yacu dushingiye ku cyerekezo ku byerekezo gihugu kihaye nibyo twifuza nk'abanyarwanda ikoranabuhanga riza ku isonga ariko iyo turebye ikoranabuhanga dusanga hanyuzwamo byinshi bishobora gutuma koko rwarubyiruko rwacu rushobora guteshuka muri cyakerekezo twifuza aho rero no haza rwaruhare rukomeye rw'urubyiruko rwo gufasha igihugu mu iterambere ryo gufasha igihugu mu kwimakaza bwa bumwe n'ubudaheranwa tuvuga rwo gufasha igihugu mu kwimakaza koko cyagihango cy'umunyarwanda tuvuga uti iyo turebye kubitambuka kuri social media kadufata urugero ku mbuga nkoranyambaga nibyo hari byinshi bitambuka bitari byo bigoreka amateka yacu bisebya igihugu cyacu bigambirira kugira nabi igihugu cyacu byinshi bitambuka kandi tuzirikane ko urubyiruko nubwo n'abakuru tutasigaye inyuma ariko urubyiruko ruri active cyane urubyiruko rurakoresha cyane izo mbuga nkoranyambaga birasaba iki rero wari rwaburuka buruhe mu gihe cyose bumvise ibivugwa ku mbuga nkoranyambaga mu gihe cyose babibonye ni byiza ko batabireberera ariko uko kutabireberera bigasaba ko mbere ya byose bagomba kubanza gusobanukirwa kugira ngo bamenye ese iki kivuzwe n'ukuri cyangwa si ukuri ese iki kivuze kirashaka kudutanya kirashaka kutwubaka niho harahaza ko urubyiruko rugomba gukomeza kwiga nyuma yo kwiga no gusobanukirwa rukingira muri urwo rugamba rwo gufasha igihugu gutera imbere abamanjire bayivuzeho urugamba turimo muri iki gihe ruzatuma koko urubyiruko rwacu rugera ku butwari si urw'amasasu ni urw'iterambere ni urwo guhangana n'ibyo byose bishobora guhungabanya icyerekezo dufite binyuze mu buryo ubwo ari bwo bwose aho rero nk'urubyiruko urwo ni urugero rumwe mfashe twifashishije ikoranabuhanga bakeneweho umusanzu ukomeye cyane mu kubasha koko gufasha abatuvuga nabi abakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside abakwirakwiza inzangano abakwirakwiza ibihuha kubereka ishusho y'ukuri ishusho nyayo y'igihugu cyacu no kubafasha koko kumva ko twe icyerekezo cyacu turimo twiyemeje no gukomeza kubumwe kandi mu muco nyarwanda biravugwa ko abishyize hamwe nta kibananira nitubyumva neza koko twese tukajyanamo kuri iyo ntumbero imwe nta shiti tuzwagiye gukiza tuzaragaza dukomokaho kimeze neza cyangwa ubwo ni ubutumwa bukomeye uhaye urubyiruko ambasada Nsengimana turebye muri iyi myaka 30 ishize ni ibiki urubyiruko rwareberaho ni ibiki bigaragaza ko ubutwari buzakomeza kuba umurage kugira ngo koko abantu bagire icyo cyizere cy'uko wa murage rwa ruhererekane ruzakomeza mu by'ukuri ubutwari nyakuri ni kwitwara nk'umuntu uhangana n'ibibazo bya buri munsi kandi akabitsinda akabivamo neza agatera imbere aho rero numva hari ingero aba urubyiruko rushobora guheraho muri mu nyigo yakozwe na Unity Club ku bibazo by'urubyiruko rw'u Rwanda ndakeka yuko
cyane cyane niyo wahera kuri za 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 ntera iyo nyigo yabashyizemo aba cyitse ku icumu rya genocide aba komoka ku babyeyi ba bijanditse muri genocide aba abavutse ku bikorwa by'intera hamwe zagiye zifata ku ngufu abakorerwaga genocide cyangwa se abisanze batakigira isano nta batazi aho bakomoka noneho n'abana bavutse nyuma ya genocide iyo urebye urwo rubyiruko rwose buri kiciro gishobora guha ikindi rugero yuko icyo buri kiciro cy'urwo rubyiruko cyakoze kugira ngo kivane mu bibazo tuvuge abana bakomoka abana bacitse ku icumu rya genocide nyuma ya genocide bashoboraga guta umutwe rwose kandi ni muzi yuko byanabateye benshi ibibazo by'ihungabana bikomeye ibibazo by'ihungabana ariko kuba muri ibyo bibazo hari abafatanije bafatanije ubwabo kugira ngo bubake ikintu cyo guhangana n'icyo kibazo kugira ngo bakivemo umwana ungana n'undi akaba umubyeyi akaba umukuru w'umuryango bakuba ku muryango bakirwanaho kugira ngo bongere biyubake babeho banatera imbere bavuga aherije wafata nk'aherije ariko buri ishingiye ku buriya ishingiye aherije n'umuryango mugari wa bose hari bagiye barema umuryango wa wundi w'umubyeyi mama papa n'abana kandi bangana bariyubaka ndumva niba mbyibuka neza aherije unit club mwayihaye n'ishimwe ry'ubumwe yego ry'umurinzi w'igihango numva rero dushobora guhera ku bintu nk'ibyo abantu bikuye mu kibazo gikomeye bakakivamo bakaba bariho bakaba noneho barimo bubaka ingo zabo ariko bakomeza ubuzima bazi ubuzima cyane bwo kwiteza imbere guteza igihugu imbere ndetse no kwagura isura y'u Rwanda icyo ushaka kuvuga nuko muri uko gutwaza no kongera kwiyubaka no kugerageza komorana ibikomere harimo indangagaciro z'ubutwari harimo indangagaciro z'ubutwari arega ubutwari mu buzima bw'ubu ntabwo tugomba gukomeza kubirebera mu bintu by'indengakamere ubutwari tugomba kubwubakira mu buzima bw'ukuri umwana no mu myigire ye akumva yuko atagomba kuba ikigwari agomba kwiga nicyo cyamujyanye mu ishuri kwiga akiga neza nibyo yize noneho akaba yabikoresha kugira ngo yibesheho abesheho n'abandi banyarwanda abesheho n'igihugu cye numva rero ibyo ni ibintu bikomeye aba mu gihe tugenda tugana kwizihiza ubutwari abantu bagomba kubyumva ariko ndagira ngo ntange n'urundi rugero noneho masegonda 30 hari igikorwa ubuyobozi bw'u Rwanda ku rwego rwo hejuru rumaze iminsi rurwanirira gutabara abanyafurika bashaka kujya mu Burayi bakagenda bakagwa mu mazi magari u Rwanda rugasaba yuko abo bantu kubera ko u Rwanda rwagize ibyo bibazo n'abanyarwanda benshi babaye impunzi bazi ukuntu bibabaje u Rwanda rukavuga ruti oya nibaze tubafashe noneho icyo bashaka kugeraho bakigereho batagisize mu buzima
ibyo ni ubutwari kuri rwa rwego rugari twavugaga renze u Rwanda Rurenze u Rwanda rugiye kukiremwa muntu muri rusange kugira ngo kibeho neza icyo kifuza kikigereho ku buryo buzima numva rero ubutwari na bya bindi byo by'ubushakashatsi kubona umuti umuti ukiza icyorezo nabyo ni ubutwari minota yatujyanye ntago iri ku ruhande rwacu mu munota utuzuye muragira ubutumwa mutanga ariko munibutsa abantu ukubwo umunsi w'intwari z'igihugu zizihizwa ku itariki ya mbere murakoze cyane ngira ngo icyo twifuza nuko abantu bagira za ndangagaciro ziranga umuntu muzima ziranga umunyarwanda muzima zibagira intwari twazivuzeho ntitwazigarukaho bakagira umuco mwiza bakamenya za ndangagaciro kamenya na kirazira bakamenya ko n'umuco atari ikintu kihoraho ari ikintu gikura bayagize neza bavuga ku urubyiruko urubyiruko ni Rwanda rwa none n'u Rwanda rw'ejo bafite ubumenyi bafite ingufu bafite umuco umuco hazamo ibihangano hazanimo n'ibitirano bakamenya no kuyungura ikindi tukabasaba yuko uyu munsi w'intwari tuziziza ku nshuro 30 waba wacu twese cyane cyane waba urubyiruko tukitabira ibiteganijwe tugakuramo amasomo yose ya ngombwa ya masomo tukagira yacu tukayashyira mu bikorwa akadufasha kubaka u Rwanda ruhora rutera imbere nibyo navuga nkambifurije rero bose kuzagira umunsi mwiza w'intwari ubutwari mu Banyarwanda agaciro kacu tugakomeza ubutwari kugira ngo dukomeze kugira agaciro kuri isi dutuye murakoze mu masegonda 5 uzizihizwa ute nkuko byari bisanzwe rero habaho ibintu by'ibiganiro bitandukanye umunsi w'intwari hari ibiganiro hari ibiganiro hazabaho gushyira indabo ku gicumbi cy'intwari abayobozi bakuru b'igihugu hazabaho ibiganiro mu midugudu yose hazabaho imikino itandukanye muri football muri mikino yose irushanwa ry'ubutwari takazaho n'ibiganiro n'umunyarwanda atuye mu mahanga n'abanyarwanda atuye mu mahanga naho ngaho tugiye gusoreza cyo twavuga nuko ubwo mwumvise isano iri hagati ya ndi umunyarwanda n'ukwimakaza ubumwe bwacu nk'abanyarwanda tugasangira isano iduhuje y'ubunyarwanda turangwa n'ibyo bikorwa by'ubutwari reka munyemerere dusoreze ahangaha nshimire Nkusi Deor umunyamabanga nshingwabikorwa urwego rw'igihugu rushinzwe intwari z'igihugu impeta n'imidari by'ishimwe ceno mwakoze kwitabira ubutumire bwacu ambasada Joseph Nsengimana umwe mu banyamuryango ba Unity Club fatanyije gutegura iki kiganiro mwakoze kwitabira butumire urakoze diva nikuze donation mukozi muri imino umwe namwe mwakoze kwitabira ikiganiro cyacu mwakoze cyane reka tubashimire namwe mwese twari turi kumwe kuri radio ndetse na televiziyo Rwanda muri dusangira ijambo yacu ya none twifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwese muharanira kurangwa n'ibikorwa by'ubutwari